Mu guhimbaza kandi uyu munsi w'umuryango, umunsi mukuru w'umuryango mutagatifu ku rwego rwacu rwa diyoseze, twifuza yuko ingo zacu, twavuze ibyonnyi bitandukanye bisenya imiryango, cyane cyane bijyanye n'imibereho n'imibanire mu ngo zacu, ariko imibanire n'imibereho itameze neza mu ngo bijyana n'izindi ngaruka zishamikiyeho. Aha cyane cyane imibereho itari myiza mu buzima busanzwe. Ingo zirimo amakimbirane ntabwo zimenya kwita ku burere bw'abana babo nk'uko twabyumvise, ndetse hari n'ibindi byonnyi biza byiyongeraho. Muri kino gihe tuzi ikibazo gikomeye cy'abana bata ishuri, batajya mu ishuri bitewe n'uko mu muryango hari amakimbirane, ababyeyi batabitaho. Hari ikibazo cy'imirire mibi dusanga mu ngo hirya no hino, ugasanga harimo abana bagwingiye. Turifuza ko kuri uyu munsi wa none n'ibyo bibazo bishamikiyeho tubizirikana cyane cyane, twibutsa, tubwira mwe babyeyi, tubabwira ati: "Mubyeyi w'umukristu, garagaza nawe uruhare rwawe mu kurwanya izo ngaruka zishingiye zituruka ku mibanire itari myiza." Hari komisiyo ya Caritas ku rwego rw'amaparuwasi, ku rwego rwa diyoseze n'abafatanyabikorwa bacu bose. Twifuza yuko ibyo bibazo byose by'inzitane byugarije umuryango biza ubwoko butandukanye, muri ya bwa bufatanye bwacu twese, buri wese abigiramo uruhare, cyane cyane kugira ngo buri wese agire uruhare mu gukemura kimwe mu bibazo bigaragara ku muryango, ariko bishamikiye cyane cyane kuri ya mibanire y'abagize umuryango, ari umugabo n'umugore, ingaruka abana bagira mu myigire, mu migwingire, mu mirire, byose. Ibyo byose ni ibibazo by'umuryango. Iyo tuvuze umuryango, ni abo bose. Izo komisiyo zose rero tuzihuriyeho uyu munsi. Twishimira yuko Caritas ya diyoseze yacu no mu maparuwasi igira n'uruhare cyane cyane mu gufasha imiryango, cyane cyane mu kurwanya iyo mirire mibi n'imigwingire, ariko na komisiyo y'amashuri nayo ikadufasha cyane cyane gushishikariza imiryango n'ababyeyi kujyana abana mu ishuri. Kuri uyu munsi rero duhimbaza umunsi w'urugo mutagatifu rw'i Nazareti, turazirikana ibyo byose, bwa bufatanye tugomba kugira kugira ngo ibibazo byugarije umuryango tugende tufasha kubona ibisubizo. Mwese rero ndabifuriza umunsi mwiza, umunsi mwiza w'umuryango, urugo rutagatifu rw'i Nazareti rwa Yezu, Mariya na Yosefu.